Breaking news, ikipe ya Rayon Sport yongeye gusubira cyangwa se kugaruka mu biganiro n'umukinnyi ukomeye cyane Mosengo Tansere. Aya makuru aravugwa gute, bimeze bite muri Rayon Sport? Ntabwo ari uwo gusa, ikipe ya Rayon Sport ikomeje kugenda yifuza abandi bakinnyi bagiye batandukanye, aho hari kuvugwa ko ikipe ya Rayon Sport kugera ubu hari indi myanya ibiri ikeneye abakinnyi. Uwo myanya rero akaba ari nimero 6 ndetse na nimero 9. Ikipe ya Rayon Sport ikaba iri kugenda ishakisha umukinnyi ushobora kuza gukina nka nimero 6 typique, igashaka kandi n'undi mukinnyi ugomba gukina nka rutahizamu nimero 9 ugomba gufatanya n'aba basore babiri bagiye kuba bahari batakira ikipe ya Rayon Sport. No kubanga ikipe ya Rayon Sport igomba kuba ifite abataka batatu, Shadrack Bingibero, ikagira uwitwa Foringanye, ikagira n'undi mwataka uri gushakishwa ukomeye cyane ugomba kuza kwataka muri ekipe ya Rayon Sport. Ikipe ya Rayon Sport rero ikaba yifuza na nimero 6 ugomba kuza gukina kuri nimero 6 typique, nimero 6 ukomeye cyane ugomba kuza gukina neza hagati mu kibuga muri iyi mikino iyi kipe ya Rayon Sport igiye kwinjiramo, iyi mikino nyafrika. Iyi kipe ya Murera rero ku munsi w'ejo nibwo yakinaga n'ikipe ya Gorilla Football Club, ariko igerageza kwitwara neza cyane kuko iyi kipe ya Murera byaje kurangira itsinze ikipe ya Gorilla igitego kimwe ku busa. Ni igitego kimwe ku busa cyatsinzwe n'umudefenseri Emery Bayisenge kuri koroneri nziza cyane yari iteruwe n'umusore w'umuhanga w'umukongomani bamwita Tony Kitoga, umwe mu basore bakomeye cyane bakomeje kugenda bitwara neza muri ekipe ya Rayon Sport. Uyu nguyu we rwose gutereka umukono ku masezerano n'urucabana barimo baramutindira cyane. Abakunzi ba Rayon Sport bose bamaze kuvivura, uwabonye tushe y'uyu mwana akabona amacenga n'amapase y'urukerereza afite, yamaze kwemeza ko rwose uyu nguyu agomba kuba ari umukinnyi w'ikipe ya Rayon Sport. Ikipe ya Rayon Sport rero ku munsi w'ejo nubwo yari igiye gukina n'ikipe ikomeye, nubwo yari igiye gukina n'ikipe yanganije n'ikipe APR imikino 2, ntabwo umutoza Fahami ya Rotifi byigeze bimutera ubwoba, yarakuziye ashyiramo ikipe ya kabiri, ikipe y'abana. Muzi ko buri Rayon Sport igira Rayon Sport A ikagira na Rayon Sport B. Fahami ya Rotifi yakinishije Rayon Sport B. Uti yari irimo bande rero, yari irimo abo ba Tony Kitoga, yari irimo abo ba Gruari Tambwe, yari irimo abo ba Lahimani Papre niwe wari uri gutahizamu nka nimero 9, yari irimo abasore nka ba Musore Prince, yari irimo abasore nka ba Paul Jesus. Mbega abo bana nibo babanje mu kibuga kuko abakinnyi bose baba pro bari bicaye ku ntebe y'abasimbura. Ariko iyo kipe yabanjemo yakinnye neza cyane, ni nayo yatsinze igitego. Kugira ngo wumve uburemere, ubushongore n'ubukaka bw'iyo kipe yari ibanjemo, niyo yatsinze igitego sheje insinzi ikipe ya Rayon Sport. Mu by'ukuri abo bana batambaje umupira ku rwego rwo hejuru ku buryo wabonaga yuko bishimikinire ya Gorilla mu buryo bwose bushoboka. Abakinnyi b'abakongwe wari kuba witezaho gutsinda ikipe ya Rayon Sport bose bari bafite abasore b'abahanga, abana bato babangutse bihuse ku buryo bafataga umupira bagahita babajena bakajena circulation yabo ebana kugira ngo babe batera mu izamu bikagorana. Shoti rimwe Mosengo Tansere yaje gutera mu mazamu ikipe ya Rayon Sport, ariko isanga umuzamu nawe ari maso arasimbuka awukoraho, uragenda ukubita poto ebana. Cyo cyari igitego kibarika rwose. Mosengo Tansere yarabarangije, n'Imana yakinze akaboko. Ari nacyo cyatumye rero uyu musore Mosengo Tansere ikipe ya Rayon Sport yongera kumugarura mu bitekerezo. Barongeye baricara baraganira. Perezida Tadeyo na Paul Muvunyi bari ngoma muri stade, bari bicaye bareba umupira, barazanye mu modoka imwe ya Twagirayezu Tade, bicara muri stade bareba umupira.
bareba umupira bose bakimara kubona imyitwarire ya Mosengo Tansere mu kibuga, barebye uburyo arimo aracenga, uburyo arimo aradiribura, barebye ishoti riremereye ateye, baravuga bati twakoze amakosa akomeye cyane, bati twakoze amajabu. Ubu ngubu ikiriho rero ni uko ikipe ya Rayon Sport yongeye kugaruka mu biganiro n'ubuyobozi bw'ikipe ya Gorilla kugira ngo barebe uburyo bagura amasezerano y'uyu musore Mosengo Tansere, hanyuma babe bamuzana muri swadi y'ikipe ya Rayon Sport. Mosengo Tansere mu by'ukuri ntabwo ari umukinnyi mubi, ni umukinnyi mwiza cyane. Ikintu cyatumye bamushidikanyaho ni ikijyanye na discipline, ndetse no ku munsi w'ejo niba wenda ari umuvuduko wari wazamutse bitewe nuko bari babuze insinzi, byarangiye ahawe ikarita rouge kubera gusabutana n'umukinnyi wa Rayon Sport, amukoma akantu mu jisho bamuha rouge. Ariko ibyo ni ibisanzwe, umukinnyi uwo ari we wese yabikora, kandi wabonaga ko nta rwango yabikoranye kuko n'ubundi yavuye mu kibuga ameze neza, aseka nta kibazo. Ibyo rero byatumye uwitwa Paul Muvunyi na Twagirayezu Tadi bongera kugaruka muri dosiye y'uyu musore Mosengo Tansere. Mosengo Tansere uko byagenda kose agomba kuba undi mukinnyi ugomba gukora icyo bita signing muri ekipe ya Rayon Sport. Ari nako ikipe ya Rayon Sport ikomeje kugenda ishakisha umwataka w'umunyarwanda, umwataka w'umunyarwanda ugomba kujya muri swadi ya Rayon Sport, akaba umwe mu bataka, akaba umwataka wa gatatu kuri aba ngaba Rayon Sport izaba ifite, barimo Foronganye ndetse na Shadrack Bingibero. Hanyuma kandi bagashaka nimero 6 ukomeye cyane ugomba kuza gukina nka nimero 6 tipike mu kibuga. Uyu nguyu nawe ikipe ya Rayon Sport iracyamuhigira hasi no hejuru, izajya kwinjira mu matsinda yamaze gukandagira mu kubutaka bw'u Rwanda. Uwo nimero 6 agomba kuba ari umunyamahanga uzi umupira ku rwego rwo hejuru. Iyi kipe ya Rayon Sport ku munsi w'ejo uwitwa Bigirimana Bedi yongeye kwerekana uwo ari we. Yafashe umupira cenga ikipe yose ya Gorilla, ayihera mu kibuga hagati, arayizenguruka umwe kuri umwe, agenda ashyira ku ruhande, ageze finale aho mu rubuga rw'amahina nibwo bahise bamuterura bamukubita hasi, ndetse banahabwa ikarita y'umuhondo. Bigirimana Bedi ameze neza cyane, aratanga akazi karemereye muri iyi shampiyona. Iyi kipe ya APR rero ari nabyo ngarukaho ngenda nanasoza, ariko nibutsa abantu bankurikira 5/5 cyangwa se abantu mukurikira The Public Sport kugenda mukora subscribe, mukanda share ndetse na like kugira ngo tujye dukomeza kugenda tubana no mu bindi biganiro bigiye bitandukanye. Iyi kipe ya APR nubwo yazanye amazina aremereye, tuzi ko yazanye Rutahizamu William Togi, izanura umukinnyi ukina ku ruhande Memeri Dao umukongomani, izana kandi umukinnyi witwa Ronald Sekiganda waturutse i Buganda ukina hagati mu kibuga. Ikaba ifite abandi bakinnyi bakomeye b'Abagande barimo ba Denis Omedi ndetse na Hakimu Kiwanuka. Ikipe ya APR ifite swadi ikomeye, ntabwo ari ikipe yoroheje, ariko ibyo bakora byose niba barananiwe Gorilla, ikipe ya Rayon Sport ikabigiye ikayisobanya ikayisobanura ikayikuramo igitego, mani ishobora byose. Iyi kipe ya APR nititwara neza irakubitwa nk'uko Miroplast yakubiswe, ikubitwe nk'uko AS Muhanga yakubiswe. Ntabwo iratsindwa kimwe, ahubwo iratsindwa ibitego bigera muri 4. Ibyo ni ibanga mbibi. Reka nshimire cyane abareyo mwantije umwanya wanyu wo kugenda munkurikira, ndetse n'abankurikira mu bihe bigiye bitandukanye, yaba ku kibuga live, mu highlight n'andi makuru agiye atandukanye nk'aya ngaya tugenda tubagezaho umunsi ku wundi. Mbashimire cyane rwose, Imana ibaho umugisha.
kandi mukomeze mugire ibihe byiza. Ni The Public Sport rero, icyo usabwa rwose no kuba waramaze gukora subscribe ariko ukibuka kwemeza all notification kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho mu ba mbere. Amahoro y'Imana abane namwe.